Murashiteze ngeze kuri urubuga rwa YouTube nongeye kubaha ikaze kandi nkomeje no kubashimira ku rukundo munyereka kuri mwe mwakanze subscribe no kuri ama video yanjye mugakanda kuri like nabashoboye kwandika. Ndabizi ko turi mu bihe bigoye by'icyorezo cya corona, ariko ni icyorezo kigifite igihe cyo kurangira. Icyo twakora no kugerageza tugakomeza kwirinda nkuko dusaba, tugakaraba intoki, ariko ntitwibagirwe gukomeza gufashanya. Umenye umuturanyi wawe cyangwa inshuti yawe cyangwa inshuti n'abavandimwe nimba bariye, kandi ntimwibagirwe kujya mureba cyane cyane abantu bibana nimba badafite irungu. Nubwo bamwe bafite ikibazo cy'inzara, ariko hari n'abafite ikibazo cy'ubwigunge cyo kubura abantu baganira, cyangwa cyo kubura abantu baganira. Siko bose bafite televiziyo, siko abantu bose bafite telefone, kandi n'ababifite biragera aho kurambirana. So muri iki gihe ikintu gikenewe cyane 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 ni urukundo no gufashanya. Ikiganiro cy'uyu munsi ndagiye mvuge ku bintu 5 abagore cyangwa abakobwa barambiwe kumva. Nkuko mpora mbivuga ku mavideo yanjye y'ibiganiro nk'ibi, ushaka kugira icyo yandika acyandikana umutima mwiza, umbwira amagambo mabi ndamubloka. Ibyiyumviro byanyu niyo byaba bidahwanye n'ibyanjye ndabyubahiriza. Buri muntu afite imyiyumvirire ye, ariko nkuko mpora mbivuga nta jambo ribi riterwa n'uko rivuze. So ntimutinye kwandika ibyiyumviro byanyu niyo byaba bidahuje n'ibyanjye, ariko mugire uko mubyandika, mukritike neza. Uvugana umujinya cyangwa umutima mubi cyangwa gushaka kumbabaza ndakubloka cyane rwose. Ikintu cya mbere nshaka kuvugaho cyane ni taye nuko umuntu asa. Ni taye nuko umuntu asa muri rusange. Abakobwa turushye, abakobwa n'abagore barushye kumva ngo barananutse cyane, cyangwa barabyibushye cyane, cyangwa ngo barirabura cyane, cyangwa ngo ni inzobe cyane. Uko basa kose, icya mbere cyo nta muntu wiremye. Icya kabiri, abantu bose ntibasa. Icya gatatu, abantu bose ntibashaka kunanuka, cyangwa siko bose bashaka kubyibuha. Abantu bose siko bashaka kubirabura, n'abantu bose siko bashaka kuba inzobe. Icyo kintu ngomba nkunda cyane cyane. Ikintu cyo kwirabura cyabaye nkaho ari cyaha muri ibi bihe. Njye ubwanjye mpura n'abantu ngo wari kuburi mwiza iyo uburi inzobe, wari kuburi mwiza wisize utuvuta, wari gucane uri mwiza ariko yaba gukeye ukagira ngo sinakarabye. Ariko kwako nirabura sinkeye, niko Imana yandemye. Ndirabura, ndigikara, amavuta ndayazi, mama yarayacuruje, nzi aho agurirwa, nzi n'ukuntu bikorwa. Iyo ku myaka mfite, iyo mbishaka mba narabikoze kera. Uwisiga sinkubujije, ni uburenganzira bwawe, ariko mukobwa niba wirabura ukaba ubikunda ntumva amabwiriza y'abantu. Buri muntu ni mwiza uko ameze kose, kandi ikintu icyo ari cyo cyose, yaba kugabanya ibiro, yaba kwitukuza, yaba gukora ingohi, yaba gukora amabere, yaba icyo washaka kwihindura ku mubiri wose, icyo ushaka kwihindura ku mubiri ugikore ku bwawe, nta wundi muntu ugikoreye. Kuko ubwiza burahinda. Ubwiza ku bantu si bumwe. Hari abakunda ibikara, hakaba n'abakunda inzobe. Hari abakunda abananutse, hakaba n'abakunze ababyibushye. Nimba ubikora kubera abagabo, hari umugabo wakugenewe ugukunda ukomeze, ntuzihindure. None se nukundana n'umugabo akakubwira ngo urirabura ukitukuza, ejo akakureka, ejo agashaka ko undi agashaka ko wirabura, uzahora wihindura? Wihindura kubera undi muntu ubyibushye, ejo akakureka, agashaka kunanuka, ejo akakureka, uzahora wihindura? Icyo ari cyo cyose ushaka gukora, gikore ku bwawe, ntugikore kubera abantu. Abantu bashima ukwinshi, kandi ugiye kuvuga ngo ukoze ikintu gushimisha abantu, urimo kwigora. Ko bavuga nyamunoza, abantu ba nyamunoza ntibashima. Uzambara ibirebire, abantu bavuga ngo ibi ni ibiki wigize. Wambara ibigufi ngo ni ibiki wigize. Wabyibuhe ngo urasute, wananuka ngo urasute, waba inzobe ngo urasute, waba igikara ngo urasute. So ikunde ukomeze. Nimba ushaka guhinduka,
ubikore ariko wumva ko ari umutima wawe ubishaka, utabikoze kubera umuntu kanaka. Nkuko nabivuze, cyane cyane ibintu byinshi nk'abakobwa tubikora kubera abagabo. Ese ko two natwe tubasaba kwihindura? Ese ninde wakubabwiye ko umugabo wese ashaka umukobwa w'inzobe cyangwa ashaka umukobwa wirabura cyangwa umukobwa ubyibushye cyangwa unanutse? Nimba nta mugabo uragutereta kubera ukuntu usa, nuko igihe kitaragera. Itonde. Si uko wirabura, si uko uri inzobe, si uko uri mugufi, si uko uri muremure, si uko ubyibushye, si uko unanutse. Ni igihe kiba kitaragera. Buri muntu aba afite igihe Imana yamugeneye. Nkurikije ahandi ikintu ndambiwe, nanjye ubwanjye nkunda kumva, uzarongorwa ryari? Icya mbere, kurongorwa si umushinga, si amashuri, si ikintu uzavuga bazakubaza ngo wakoze iki ku isi ngo nararongowe. Si umushinga. Ikindi, abantu bose siko bashaka kurongorwa. Mbisubiremo, hari abari buvuge ngo ntawe utabishaka. Nope. Abantu bose siko bashaka kurongorwa. Ikindi, ibintu byose ni Imana igena, kandi Imana igenera buri muntu igihe cye kigeze. Ni wihuta ngo no kubera abantu, ukabikora kubera abantu cyangwa ngo kubera imyaka, ni handi uzisanga mu rugo bikakunanira kuko ntiwari witeguye, igihe cyabyo cyari kitaragera, cyangwa bikore gushimisha abantu kandi aribo batazakubakira. Nkurikije aho ngaho, ubwira umuntu ngo azarongorwa ryari, ni wowe uzamwubakira? Muzatabukwe, inzoga zizaba zihari, ibiryo bizaba bihari, ari imitobe, imiziki n'ibiki byose. Ibisigaye ni ibya babiri, we n'umugabo we nibo bazabisigaramo. Na padiri cyangwa pasiteri wabasezeranyije cyangwa hariya mu rukiko, nta n'umwe usubira inyuma ngo ajye kureba uko bimeze. N'iyi ngo zanze byananiranye, ikintu umva gusa ngo niko zubakwa. Nta n'umwe ubuzi ibyo urimo kunyuramo, nta uzi akababaro kawe, nta uzi niba waburaye, nta uzi niba wabwiriwe, nta uzi niba wakubiswe, nta uzi niba umugabo wawe cyangwa umugore wawe amaze igihe adataha, nta uzi iby'urugo rwawe. Ngo umwenge w'inzu umenywa na nyirawo. So ikintu cyo kurongorwa, icya mbere cyo nkuko nabivuze, ni Imana, ni ubushake bw'umuntu ku giti cye, kandi ngiyo umuntu icyo asenze, icyo umuntu asenze ni cyo Imana imuha. Ni ukuvuga ko nimba urimo kubisengera ukaba utarabibona, Imana ntiyakwibagiwe, ariko ifite igihe cyabyo, ntiwihebe. Nimba atarabisengeye, ni uko atabishaka cyangwa atarabishaka. So ntimukinjire mu bintu by'umuntu ngo azarongorwa ryari. Hari ababa barakundanye babiboneyemo ibibazo, hari ababa batiteguye bumva ko bataritegura, kandi kurongorwa ngo ni uko umuntu azagukemura ibibazo. Ufite ibibazo cyangwa wiyanga ukumva ko ari undi muntu uzabigukuramwo, uba wigora. Ntuzajye mu kubaka n'umuzigo. Buri muntu aba afite umuzigo we. Icyo umufasha azagufasha ni ukubakanya, ariko ntazagukuraho umuzigo wawe kuko nawe aba afite uwe, nta nubwo azagukuramo. Niyo mpamvu bamwe ingo zinanirana, kubera ko aba yaragiye afite ibyizero byinshi. Nimba atikundaga, akumva ko azabona umuntu uzamukunda, kandi niyo waba utikunze wowe ubwawe, niyo umuntu yakubwira keza akakuriho, ntubibona, wumva ko ari amabeshya mugeni. Nimbyuka numva ko nameze neza, ntishimye, hari ibintu byambabaje cyangwa nsa nabi cyangwa niyumvamo nabi, niyo nasohoka ukambwira ati Kado usa neza, ibyo byose mba mbona ari ukuryarya. So banza ukemure ibibazo byawe mbere yuko ujya kubaka, cyane cyane icyerekeye amafaranga. Mukobwa, kora. Iby'iki gihe ni ugukora mwese mugafatanya. Ntibyoroshye kubona umuntu umwe ari utunze urugo. Niyo umugabo yaba
yishoboye mwese azabatunga, ubuzi ko akazi akora cyangwa umutungo afite nimutandukana cyangwa aramutse yitabye Imana bitazakwefekta amafaranga ye ari ayawe, cyangwa uzaba ufite amafaranga yawe kuri konti. Byonyine kwiyumvira ngo wagumye mu rugo kubera ekonomi, ubabara mu mutima, nta kintu cica nk'akababaro. Nibyo njya mvuga, naranabivuze gushize, aho umuntu akubwira ibibazo bye, ikintu abantu banza kubaza ngo aragukubita. Amagambo arabakomeretsa kurusha gukubitwa. Mu gihe umuntu ataragutura ikibazo cye ko yabuze abagabo cyangwa yabuze umugore cyangwa ko ashaka gushaka ariko byanze, ntukanabimubaze. Bibe no mu bintu biba ku ruhande, ntuzamubaze. Hari na benshi nkuko nabivuze ubushize babona ukuntu se yafashe nyina cyangwa nyina yafashe se, cyane cyane akiri muto, bigahita bimujyemo bikamukuriramwo, akumva ko adashobora kuzashaka, akumva ko nawe urugo rwe ruzamera nk'urwo, akumva ko adashobora kuzababaza umugore we nk'uko se yababaje nyina cyangwa nyina, cyangwa kubabaza abana be nk'uko nawe yababaye. So icyo kintu ntimukakibaza abantu mu gihe batakibabwiye. Mind your business, ita ku byawe. Baravuga mu Kinyarwanda, reba ibikureba, ibitakureba urebe ku ruhande. Ikindi iki cya gatatu tugiye kuvuga ni ikintu bantu ndabasabye mwubahirize iyi ngingo. Kubaza umuntu kutabyara. Ubwo ndimo kubivuga ku bantu bafite ingo. Imana ni itanga urubyaro. Cyane cyane ibi bintu byibasirwa ku bagore. Iki kibazo ni kibazwa abagabo, cyane cyane kibazwa abagore. Icya mbere cyo ni Imana itanga urubyaro. Icya kabiri, ntuzi complication afite, ntuzi we n'umugabo we inshiro bamaze kugerageza byanga, ntuzi wenda inda zimaze kuvamo, ukaba urimo gukomeretsa igisebe. Mbisubiremo, ubu mukomeretsa ku gisebe. Wenda bafite n'inkovu itangiye gukira ukayongera ukayigira igisebe gishaje. Please, ndabasabye, umuntu wese ushatse, umuntu wese uri mu rugo ahamaze umwaka n'ibindi, ntimukamubaze kuki atabyara. Ikindi tuvuga abagore, ntuzi nimba n'umugabo we utabyara. Hari n'abagabo bare egoiste, akaba ari utabyara, ariko kubera ko abagabo bamwe cyangwa benshi bashaka kwihagararaho, akaba atabibwira umugore. Ugasanga umugore famille irimo kumujujubya, inshuti zirimo kumujujubya, wubwe arafite agahinda ko atabyara, cyane cyane agafite agahinda ko atabyara, ariko amakosa cyangwa ikibazo kiri ku mugabo. Please, ndabasabye ntimuzapfe ubu wari usanzwe abikora. Ntimuzabaze umuntu wese ushatse igihe azabyarira cyangwa impamvu atabyara, kuko abantu bafite complication nyinshi. Hari abantu benshi babuze imbyaro bazifuza. Hari abantu bamaze gutwita inshuro nyinshi inda zivamo. Iyo umubajije ikibazo nk'iki, uba ukomerekeje inkovu yari itangiye gukira, wenda ukayigira igisebe gishyashya. Ntimuzabibaze umuntu. Ari inshuti yawe azabikwibwirira. Cyangwa na televiziyo zaraje, hari n'abasigaye batanga ubuhamya bwabo ku mateleviziyo. Ntimuzongere kubaza, ntitukabaze umuntu igihe azabyarira cyangwa impamvu atabyara. Ikindi, iyo abantu bashatse hagati yabo baba bafite imipango yabo, nibo baba barapanze igihe bazabyarira. Hari abahura bagishakisha amafaranga, hari abahura bakiri mu ishuri, hari abahura bashaka kubanza kuryoherwa ubuzima bwabo nka couple mbere yuko abana baza.
ibintu bimwe bigahinduka. So ikintu cyo kutabyara tugiharire umugore n'umugabo, ibisigaye twe ntibitureba. Umwana naza tuzamubona, nataza nabwo ibyo tubona nibyo, ntago bitureba. Ikindi, umuntu wabyaye ngo kudakurikiza, nsubiye kuri bya bindi mvuyemo, ntuzi complication zihari, ntuzi nimba ari umwana umwe cyangwa babiri yapanze, ntuzi ekonomi ko yifashe, ntuzi ibyaciyemo abyara, ntuzi naho kugeza uwo mwana umwe cyangwa babiri cyangwa batatu kugira ngo bagere aho bagere aho bagera, ibyo baciyemo. So icyo kibazo, nimba wumva ushaka abana benshi ku isi, aho kugira ngo ukimubaze, aho kugira ngo ukibaze umuntu, genda ubyare. Mbisubiremo, genda ubyare. Kandi niba utakibyara warahombye. Icyakunaniye ntiwibaze ko ndazakigukorera. Nimba kwiga ubuganga byarananiye, simbiteze ko umwana wanjye cyangwa umuturanyi cyangwa undi muntu azabinkorera. Buri muntu na gahunda ze. Ikindi maze kubona kenshi, cyane cyane ku bakobwa batarashaka, ngo imyambarire cyangwa uko witwara, nta mugabo uzagushaka. Hari uwo yagusabye. Ikindi, ngo umugore w'urugo asate, nta sura umugore w'urugo agira. Ntaho byanditse ngo umugore w'urugo agomba kwambara gutya, umugore w'urugo agomba kureka kwisiga gutya, umugore w'urugo nta makiyaje, umugore w'urugo ntazasa neza, umugore w'urugo ntaho byanditse. Muri rusange, kwiyandaza ukambara ubusa, waba umugore waba utari umugore, ibyo ni ibintu buri muntu wese agomba kwiyubaha nk'umuntu. Ntaho biro no kubaka. Icyo kuvuga ngo wife material, umugore w'urugo, buri muntu afite definition. Buri mugabo afite uko ashaka umugore w'urugo azaba ameze. Ari ibyo b'abakobwa bose mubona barara mu kabari cyangwa babasire kwindi barongorwa, ntibakabaye barongorwa. Buri mugabo afite definition ye y'umugore w'urugo. Hari ushaka umukobwa mwiza, uzamubyarira abana beza. Hari ushaka umukobwa ufite ubwenge, uzamubyarira abana bafite ubwenge. Hari ushaka umugore wambara ukuntu kugira ngo abana be bariko bazambara. Hari ushaka umugore utazi guteka ariko afite karakteri zindi yamukundiye. Hakaba n'undi ufite imyambarire cyangwa ukwasa mwe muvuga ngo ni mibi, wari byamukundiye. Kwambara cyangwa kwimakiya naho bihura n'umutima w'umuntu. Kubaka ni umutima. Mbisubiramo, hubaka umutima. Hari benshi tubona babandi ngo bambaye ngo nimba ari zamukubite, imyenda miremire igeze ku maguru, imisatsi yarogoshe, nta makiyaje, nta kingo, ni umugore wo mu rugo. Niko we yashatse gusa, ntaho bihuriye no kubaka. Ninisiga gutya, imisatsi kamera gutya, hambara uko mbishaka, ntibizambuza guteka, ntibizambuza gukoropa, ntacyo bizambuza, nta naho bihuriye. Kandi umugore wo mu rugo si umuyaya. Umugore wo mu rugo si umugaragu. Ese kuki mutafashanya? Ese nimba umuzanya atazi guteka, ni nko kuzana umukozi mu rugo. Wabimwigishije cyangwa mwabifatanyije? Dore gaze zaraje, noneho nimba mwatinyaga imbabura. YouTube zaraje, ibitabo byaraje. Nimba ari ikintu utazi guteka nawe atakizi, mwigishanye. Ntabwo umugore wo mu rugo ari umugaragu ngo nuzagutekera, gukoropere, akorerera abana, akora ibiki. No. Icyo gihe uzaba ushatse umugaragu. Ntabwo uzagufasha umufasha. Umufasha niwo mufatanyije byose. Birumvikana nimba ari wowe ukora gusa, umugore ari mu rugo,
hari byinshi utamufashamo, uvuye wenda no kazu kaza urushye, ibiryo biba bihari, utuzi dushyushye duhari. Ariko nimba mufite abana barenze 2 cyangwa niyo twaba ari 2 ariko dukurikira, cyangwa niyo twaba ari 2 dukurikiranye, abana baravuna. Abana ni akazi. Abana bonyine kubarera ari impinja, ari bato, cyane cyane twana dukambakamba cyangwa tukiga kugenda, ako konyine ni akazi. Ushobora kumara umunsi wose wiruka ku bana. Nsubiye aho ngaho, kimwe namwe mutubaha abakozi mukumva ko umukozi ari robo. Agomba guteka, agomba gukoropa, agomba kurera abana, agomba gukora iki, agomba gukora iki, agomba gukora iki. Nta konje kuva kuwa mbere kugeza ku cyumweru. Ese wowe ko ku kazi kawe ufata konje? Umukozi we si umuntu. Muri corona, muri lockdown, igihe babafungiranaga, mvuze kubafungirana ko twebwe ntibigeze badufungirana, mwabonye akazi kari mu rugo. Ni bangahe muri mwe mwize kubaha umukozi? Ni bangahe muri mwe mwavuze ati umukozi nimba ari dimanche cyangwa samedi, umunsi wari wose dufate umunsi umwe tumuruhure, natwe ibyakoraga tubikore. Urateka, warera umwana, ukaba wicaye kuri televiziyo ngo urarushye. Ibaze none wa mukozi, bamwe none n'abana bato, uzakora ibyo byose yarangiza agahembwa n'inkoni. So mwabagore mwe cyane cyane, uko ushaka ko umugabo agufata, ibyo udashaka bimwe ko umugabo agukoresha, ubaha n'umukozi. Umukozi icyo atandukaniyeho nawe nuko aba adafite amafaranga nk'ayawe. Bamwe baranize kukurusha, ariko n'ubuzima bwagiye. Bamwe bifuje kwiga, ariko banafite ubwenge bwinshi, ariko ubuzima bwabagendekeye gutyo. Ariko ukuyeho amafaranga, iyi nyama munsi yayo ukaseho gatoya ni amaraso. Twese turi abantu, twese turi abantu. Nimba ukorera umuntu, nawe urabizi neza, patro agufashe nk'uko ufata umukozi, niwahamara kabiri, niwataha ngo useke, niwaryataha ngo usinzire. N'umujinya wawumarira ku mugabo cyangwa ukamarira ku mugore. So twubaha abakozi kuko nabo ni abantu. Umukozi amennye isahani, uramukase cyangwa uramwirukanye. Umwana wawe namena 5 uzamwirukana cyangwa uzamureka ngo nuko ari umwana wawe. Ese wakwibaje ko nuriya ari ikiremwa muntu? Wakwibaje ko n'uwo muntu wirukanye rimwe na rimwe, bamwe nako benshi muri bo nta n'ababyeyi bagira, uramwirukana ngage? Haraho nabonye ngo umukozi ntagufate nk'umuryango. Waba ugize amahirwe umukozi agufashe nk'umuryango. Umukozi uzagufata nk'umuryango akakwisanzuraho, uzigurira agacupa, uzamenye ko wamubereye umukoresha mwiza. Ese umuntu kukwita umuryango bituma ubu mubyaye, ababaye nyawe mu muryango? Abagusabye se ngo umushyireho, abagusabye ngo kundangamuntu yawe se uzamwandikeho ku buryo nagira n'icyuba nawe bazamugabanye n'abana bawe? So birango umukozi ngo amaze kumenyera, arasa nkaho dufite dupfana. Ugize Imana umukozi agufata nkaho mufite umupfana, kuko uba waramukunze, ababona ukuntu nawe umufata nk'umuryango, kandi nawe ni bake bageraho kuguhemukira. Umukozi waguhemukira wamukoreye ibyiza, ni kimwe n'umwana wawe cyangwa umuntu w'umuryango waguhemukira. Ibyo byose wabikoze. Umuntu w'umuryango kukwitura inabi arutwa n'uwo hanze. Indi ngingo ya nyuma, kudakizwa. Ese gukizwa ni iki? Ijambo gukizwa ni iki? Kujya kwa Gitwaza niko gukizwa? Kujya kwa Mbonyi niko gukizwa? Sinzi niba ari pasiteri
simbe nibeshye kuko numva indirimbo ze. Kuba umurokore siko gukizwa. Gukizwa ni umutima w'umuntu. Idini urimo nta dini rijyana umuntu mu ijuru. Kado ndi umukatolike, nzava mu bukatolike, ndamutse mvuye mu bukatolike naba ngiye kuba umwisilamu. Nabundi kuva ku bukatolike nkajya mu rusengero nuru nzaba nataye umutwe. Kuko twese duhuriye ku muntu umwe, Yesu, potatis. Ni nko kuvuga ngo ibirayi wabifata ukabikaranga, ukabikoramo sote, ukabitogosha, ukabisya, bisigara ari ikirayi. So bavuga ngo Yesu byose ni bimwe. Ni umuntu umwe tuba tuvuga. Twese duhuriye ku muntu umwe. Aho biyoberanya ahubwo ni ukuva mu rusengero nuru. Bible nta muntu uyidusomera yanditswe ahari. Uzajya kwa pasiteri kanaka ayigusomera ukuntu, afata umurongo agusobanura ukuntu, ujye ku wundi agusobanurira ukundi, kandi ni umurongo umwe. Kubera iki? Kubwe niko yawumvisha. Nimba ufite ubwenge, guma mu idini ryawe, nawe ufate Bible uyige, ugire gusobanukirwa kwawe. Nta dini rijyana umuntu mu ijuru, nta na rimwe. Umutima kurokoka ni iki? Nimba nari umujura, nimba nari indaya, nimba nari igisabo, nimba nakoraga ibintu nkabireka, narokotse. Ntibisaba kujya mu rusengero rwa kanaka. Kundeba ukibaza nimba nsenga. Njye nifata amafoto se mbereke ndimo gusenga. Ninjya mu kiliziya mfate kamera mbereke ko nasenze. Gusenga se ni kiliziya? Ubu se ko bafunze amasengero, ubu gusenga byarahagaze. Buri muntu mu nzu yo ahari hari urusengero. Urusengero ni umutima. Shobora no kuba wicaye mu modoka cyangwa ugenda mu muhanda ugafata Bibiliya yawe cyangwa ishapure ukagenda usenga. Ushaka kuba wicaye mu biro ugasenga, ushaka kuba uryamye ugasenga. Urusengero ni umutima w'umuntu. Si ukujya hanaha buri muntu akubwira ibye. Wajya hamwe ngo ugomba kogosha umusatsi ukambara ibintu birebire. Undi murokore ngo imisatsi ntacyo itwaye, ambara uko ushaka, icyo Imana ishaka n'umutima wawe. Wajya ahandi bakagusengera muri rurimi utumva. Ubu se naba numvishe, waba unsengeye icyo uvuze amagambo numva, naba nahanyikize. Muri make, guma mu idini urimo, ukore icyo Imana ishaka, wisengere. Cyangwa niyo wajya mu rusengero rwawe usanzwe ujyamo, ariko urusengero nyarwo urarugendana, ni umutima wawe. Inzu yawe ni urusengero, ibiro byawe ni urusengero, aho wicaye ni mu rusengero, aho uryamye ni mu rusengero. Urusengero ruri hose, kuko ni umutima, ni ikintu tugendana. Ntawe uva mu rugo agiye mu rusengero kubera ko bagiye kumusengera ngo umutima usige mu rugo ajye kumva ibyo pasiteri cyangwa padiri amubwiye. Ntawe uva mu rugo agiye gusenga umutima usige mu rugo ngo asubire inyuma, cyangwa akora ibibi avuga ko atashoboye gusenga kubera ko umutima yawusize. Umutima turawusengana, umutima turawugendana, umutima niwo rusengero rwacu. Naho ubundi kuvuga ngo umuntu, kumenya ko umuntu azi Imana ngo ko yarokotse ajya mu nsengero z'abarokore, nope. Nta rusengero rujyana umuntu mu ijuru. Ibikorwa byawe nibyo bikujyana mu ijuru. Ntaho Imana yanditse idini runaka niryo rizakujyana mu ijuru. Ni ahantu byanditse kwa kanaka cyangwa pasiteri kanaka niwe
uzajyana umuntu mu ijuru. No, wowe n'ibikorwa byawe nibyo bizakujyana mu ijuru. So mureke kubaza abantu, mureke kureba abantu ngo bara nta mana bazi. Nose niwo bagaburira, niwo baraza se, nose barya ari uko batasenze. Amasengesho se nukurirwa tujye tuyashyira kuri Facebook. Buri uko ngiye gusenga mfate kamera nsenge mbereke ko nasenze, cyangwa muzemera ko Kade yasenze ari uko yambara ingutira? Ntazo nzabambarira. Umunsi nashatse kuzambara nzazambara ari uko nabishatse. Ntaho bihuriye yuko naba ntasenga cyangwa ari uko nangiye gusenga kurushaho. Nta buhamya mfite bwo gutanga ngo njye imbere y'abantu 100 kugira ngo mumenye ko nemeye Imana. Ubuhamya bwanjye buri hagati yanjye n'Imana. Abashaka kubutanga, yego hari abatanga ubuhamya bwiza kugira ngo bigishe abandi, berekana aho bavuye, kugira abantu ntibihebe, kugira abantu bave ku Mana, ubwo burakeneye. Ariko ntago buri muntu agomba kubereka ko yasenze. Ntago ngomba gufata selfie ngo nzishyire kuri Facebook mu mbere ko nasenze, cyangwa kuri Instagram. Ntago ngomba gufata uko mbyutse ngiye gusenga ngo mfate kamera mbereke ko nasenze. Kuri iyi si nta muntu Imana yasabye ngo amubere assistant cyangwa assistante. Ibifaransa none bitangiye kwivangamo. Ntugacire umuntu urubanza. Ese urajya kuri umucira wowe wabanje kwireba? Ese ni wowe mwere? Kubera ko wirirwa ugenda na Bibiliya cyangwa Qur'ani niko kuba umwere? Ese nifata Bibiliya nkasenga, nava y'umuntu yakwicwa n'inzira nkamwirengagiza, cyangwa umuntu yarwaye nkamwirengagiza, cyangwa nkica, cyangwa nkava kuri Bibiliya nkaryamana na padiri, bizaba bitanze iki? Ko binahari byinshi pe. Babandi bitwa ngo nabarokore bahora basenga. Hari noneho nimba mujya munareba aya mateleviziyo, nimba mujya munareba aya YouTube, hari umugore uherutse kwitaba Imana aryamanye na yishwe no kuryamana na pasiteri wamusengeraga, kandi yari yubatse. Ikibazo cye yari afite ikibazo cyo guhumeka, umugabo we akizi, baba bari mwo kubikora, yakumva umugore ananiwe cyangwa umugore akabimubwira, ariko pasiteri ntabyo yarazi, we yarakomeje kugeza aho umugore amupfiriyeho. So kuvuga ngo umuntu ngurira ni umurokore, yewe hari abantu benshi biyitira ngo nabarokore cyangwa bazimana. Twe tubirebera ku isura cyangwa tubirebera ngo ku myambarire cyangwa ngo nuko bahora bajya mu nsengero, ariko ibyo bakora birutwa n'abantu bo hanze. Na wa muntu mubona yambaye amamini, yisize, yambaye amaperike, imisatsi yayikoze, amurusha gusenga. So Imana gusenga ntaho bihuriye nuko umuntu asa hanze. Gusenga ntibisaba umuntu kuba umurokore akajya gusengera mu rusengero kanaka. Guhindura idini ujya mu rindi ngo nuko uvanyeho kuvuga Yezu ikaba Yesu, cyangwa Yesu kuba Yezu, it's just confusion. Nukwicanga mu mutwe. Nkuko nabivuze, ikirayi ko agiteka kose igihe ari ikirayi, byazina zawe ari ikirayi, wagitogosa, wagikaranga, wagikoramo sote, uko agiteka kose ni ikirayi. Kuba yaravutse mu idini runaka si amahitamo. Nimba ukuze ugashaka kujya mu rindi, ibyo birumvikana, ariko urigiyemo, usengeye kwa kanaka uvuyeyo, ugiye kwa kanaka uvuyeyo, ugiye kwa kanaka uvuyeyo, ntuzi n'icyo ushaka. Icyo wasenga ni ukwicara hamwe ugasaba Imana
ikaguhitiramo ukamenya icyo ushaka, kuko ntubuze icyo ushaka. Nkuko nabivuze, amadini ugiye kuyakurikira wasara. Uzajya kwa kana kavuga ijambo, kandi narivuga uzumva ari ryo pe. Ujya ku wundi avuge wa murongo neza neza nkuko nabivuze, kandi nawe uvuge wumva ari byo. Uhitamo ubure amahitamo. Bose ni ijambo rimwe bavuze ukundi. So nimba ufite ubwenge, guma mu rusengero usengeramo, fata Bibiliya yawe uyiyigishe, cyangwa wige Bibiliya ijambo nawe uryisobanurire, kuko ufite ubwenge. Bibiliya yanditse mu migani, kandi iyo migani mu bantu bose batwigisha nta n'umwe wari uhari bayandika ngatubwira ati nari mpari bajya kwandika uyu mugani basobanuye gutya na gutya. Hoya, arawubasobanurira uko wumva, n'undi abasobanurira uko wumva, kandi nawe wari ufite uko wumva, kandi wenda nyako kurusha kwa kundi. So nimba ufite ubwenge, nimba uzi gusoma, nawe iyo Bibiliya agenda uyigisha, cyangwa wumve nawe ugira ibyo ukuramo ubusesenyi uko ubyumvisha. Ariko guhora uhindura ntibifasha. Nkuko nabivuze, hindura from Christian ku mukristo, kuko ku mukristo harimo uburokore, harimo Pentecoste, harimo abadventiste, harimo abakatolike, ukuye ubw'Islam. Abandi bose ni abakristo. Ba mu bukristo ujya ku mwisilamu, uvuga ngo uvuye kuri Yesu ugiye kuri Muhammad, aho tuzabyumva. Ariko uvuye kuri Yesu ugiye kuri Yesu, cyangwa uvuye kuri Yesu ugiye kundi Yesu Yehova, mumbabarire. Kandi abafite ukundi mu byumva nababwiye mwandike, ibyo ni ibyiyumviro byanjye. Ariko nimumbwire nabi cyane, kuko nimumbwira nabi cyane aka gakobwa kagira umushiye kandi kazi gusubiza, ariko nta mwanya afite wo kubasubiza, nta n'igihe cyabyo. Ndababroka, kuko uko musubije umunsi n'ejo muzasubiza ibindi. Uru ni urubuga rwanjye, mvuga ibyifuzo byanjye, nawe uvuga ibyawe birimo kubahana. Numbwirana amagambo mabi, mimi nawe atuwezekane, ntakutoa, ndagukuraho, delete, no, block. So nizere ko mumbabarire kuvuga nabi. Kuvuga nabi birarangiye. Nayo magambo nashaka kubabwira, nizere ko hari icyo bafashije. And please, ndabasabye, ndabinginze, abakobwa abagore muduha amahoro. Namwe bahogore n'abakobwa muhana amahoro, kuko ibibazo biri hagati y'abakobwa ntibijya biba mu bagore. Ibibazo biri hagati y'abakobwa ntibijya biba mu bagabo. Nta mugabo uzasanga arimo gukritika undi ukuntu ateye. Ntibibaho. Mu bagabo hari ababyibushye, hari abananutse, hari abagufi, hari abarebare, hari ibikara, hari abasa nka Besigye cyangwa Basange, mu bashakisha murebe ukuntu basa. Nta n'umwe ukritika undi. Biri mu bakobwa twenyine. Umukobwa mugenzi wawe wenyine arakureba ati utwo dusatsi twinjwiri twamvuye mu mutwe, nzambara perike, nzambara plante, kubera gushaka guhindura cyangwa guproteje umusatsi wanjye. Ariko umusatsi wanjye, injwiri zanjye ziba mu mutwe ni injwiri Imana yandemanye. Sindi buyihambure ibituta, ariko nuku nguku. Iyi niyo misatsi Imana yandemanye, kandi si icyaha. Kuba nambaye perike ni ugushaka guhindura no guproteje umusatsi wanjye, ariko ntago nanze umusatsi wanjye. Nimba ushaka kudefiriza ni uburenganzira bwawe. Nimba ushaka kwambara perike ni uburenganzira bwawe. Nimba ushaka
kogosha uruhara ni uburenganzira bwawe. Tureke gukritikana. Ukonsa niba ntacyo binwaye kuko ari we bifite ikibazo. Ubusa njya kuva mu rugo nta muntu, ndibaza ko muri iki gihe nta muntu utagira miruwari. Nta muntu utazi menshi aho ziba, nta muntu utazi plante aho ziba, nta muntu utazi produit aho ziba, nta muntu utazi perika aho ziba, nta muntu utazi amavuta yo kwisiga haba. Twese tuzi aho biri. Umuntu uko yaramutse, umuntu uko ashaka gusa niko azasa. Nubure kimwe nuko nawe atagukrititse. Si ukuvuga ko nimba ufite imisatsi defirije ari byo byiza. Si ukuvuga ko wambaye perike ari byo byiza. Si ukuvuga ko wambaye plante ari byo byiza. Wamfashe umusatsi w'umubrazilienne nkawishyiraho ndi umunyarwanda, ibyo nibyo bingira mwiza? No. Hair is just accessory. Nuguhindura gusa nkuko twambara amaherena cyangwa ukambara shenete cyangwa icyo aricyo cyose nazo, cyangwa makeup. Imisatsi nayo ni nka makeup yo ku mutwe. Guhindura ni makeup yo ku mutwe, ariko ntibikugira mubi. Uko usa kose uri mwiza, niko Imana yakuremye. Nimba ushaka kwihindura nabyo ni uburenganzira bwawe, ariko tureke gukritikana. Nimba kanaka nta musatsi afite, ntuzi ikibazo afite, cyangwa nimba Imana yamuhaye. Nimba ari igikara, niko Imana yamuremye. Kandi nkuko nabivuze, izo product kwese turazibona. Nimba umuntu ari inzobe, nibyo Imana yamuhaye. Nimba umuntu ari munini, nibyo Imana yamuhaye, cyangwa nibyo yahisemo, cyangwa afite ikibazo. Kandi icyo kibazo mu gihe atakikubwiye, nyamanza, shut up, ceceka. Nakikubwira uzagira icyo umufashamo. Mu gihe utabishoboye ufite umuntu wabimufashamo, umumurangire. Ariko mu gihe bitameze gutyo, mu gihe umuntu atarakubwira kuko asaba bimubangamiye, bam, angalia pembeni, reba ku ruhande. Sa nk'uwahumye, sa nk'aho utabibonye. Kandi ndibaza ko nimba n'inshuti mugiye guhura, muba mugiye guhura gusangira mukaganira, nimuba mugiye guhura ngo umubere umustylist. No. Nimba uhuye na kado yambaye imyenda ya siporo, niyo yashatse kwambara umunsi. Nimba nambaye sandali na jeans, nibyo nashatse kwambara. Nimba nambaye igitenge, nicyo nashatse kwambara. Nimba ntimakiye, niko nashatse gusa. Nimba nimakiye, niko nashatse gusa. Nimba imisatsi nayiretse gutya, niko nashatse gusa. Ninyishe igitambaro, niko nashatse. Ninyishe perike, niko nashatse gusa. Ninyogosha nkayimara, niko nashatse gusa. Ninshaka kuyidefiriza, nibyo nashatse. So niduhura tuganire icyaduhuje. Ntago naje muri salo. Can I get amen? Mwese mushaka kumbwa amen? Ne? Nta amen mu maye. Kanisubirize mu afeki yanjye. Ubwo munyimye amen, reka mite niyambara perike yanjye kandi nimumburanye. Nimumbwe ngo si imisatsi yanjye kuko nayiguze amafaranga yanjye kandi iri ku mutwe wanjye. So it's my hair, I paid for it. Nize ko ikiganiro kibafashije, hani cyo mwigiyemo. Abafite comments ntimutinye kuzandika. Nta mbunda ngira, nta saso ngira, nta mabuye nkubitana, nsigaye nitonda, nta n'ingumi, nta n'umunwa nyikoresha cyane. So munyandikire, mumbwire ibitekerezo byanyu naho ubutaha, kandi mugire umugoroba mwiza. Nimwibagirwe kwiyitaho no kwita ku bagenzi banyu n'abandi bose bakeneye ubufasha bwanyu. Bye bye, bizu.